muraho neza nanone. Yesu ashimwe cyane, Yesu Kristo ahimbazwe. Dushimye Imana ko yongeye kutwemerera nanone uyu munsi kugaruka muri kano kanya. Nk'uko mubizi, ibi bihe mu gihugu cyacu turi mu cyumweru cyahariwe kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Natwe turi hano twifatanye kimwe n'abanyarwanda twese muri rusange kwibuka abacu twabuze, kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Songewe rero ntago ndi bubivugeho ibintu byinshi cyangwa se amakuru menshi cyane ko byabaye ntaraza ku isi. Ni muri urwo rwego rero ndi kumwe na mama wanjye, ni umwe mu banyuze muri ayo mateka yashegesha igihugu cyacu. Ari hano rero kugira ngo asangize abakunzi bacu amateka ye, ubuhamya bwe bw'uko yarokotse jenoside. Nk'uko bisanzwe rero, mbere yuko dutangira, reka musabe mama wanjye muhe n'ikaze. Reka musabe mbere yuko dutangira, mbere yuko tuganiriza ku buhamya bwe, abanze ashima Imana, hanyuma dukomeze. Karibu mama. Turagushimye Yesu, turagushimiye umurimo mwiza wadukoreye, wabanye natwe mu bihe bikomeye, mu bihe biteye ubwoba. Mana, kuba turiho si uko turi abanyembaraga, ahubwo n'ubuntu watugiriye. Warakoze Yesu, warakoze kuturinda, warakoze kutuzigama. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Nuko Data, uyu mwanya rero ndakwinginze kugira ngo ube mu ruhande rwacu, umwuka w'Imana tubeho cyane. Urakoze kuko uri kumwe natwe, mu izina ryera rya Yesu, amen. Hanyuma agiye gutangira twibwira nk'ibisanzwe. Ni mama wanjye. Abantu benshi bari hano kuri ino YouTube channel bagiye bamunsaba kenshi cyane kuva kera, bansaba mama wanjye ngo azaze mumubone abaganirize. Namuzanye rero uyu munsi, agiye gutangira twibwira, hanyuma tumuhe n'akanya atubwire amateka ye yuko y'ubuzima yanyuzemo mu gihe cya jenoside. Karibu mama. Murakoze cyane. Ngewe amateka yanjye ni maremare. Ngewe amateka yanjye meze nk'umuntu wabivukiyemo, kuko nta data wandeze kandi ntiyishwe n'indwara. Data bamwishe mu 1963 nibwo bamwishe. Ubwo dusigara turi imfubyi, turi batoya, twasigaranye na mama. Mama niwe watureze. Twahuye n'ingorane zikomeye cyane muri icyo gihe. Twahuye n'ubuzima bukomeye, kuko icyo gihe iwacu bari barabasenyeye. Ni ukuvuga ngo papa yadusize nko ku gasozi, kuko icyo gihe bicaga abantu, barangiza hashira nk'icyumweru bagasisibiranya, bakavuga bati amahoro. Ubwo abo basenyeye bakongera bakazingazinga akazu bakagushyiramo. Ubwo rero nubwo buzima nabayemo. Ubwo rero abo bicaga, ni ukuvuga ngo badusibaga mu bitabo by'irangamimerere. Twebwe iwacu bari baradusibye mu bitabo by'irangamimerere. Ubwo rero mama ni umuntu wabimufashijemo kugira ngo twongere gusubira mu bitabo by'irangamimerere. Ngewe navukiye umudugudu ni Nyakabungo, akagari ni Gasanze, umurenge ni Nduba. Aho ngaho niho navukiye, ni naho narerewe, niho twahuriye n'ibibazo bikomeye cyane. Ko papa baramwishe, musaza wanjye mukuru bamutorongeje 61, aze kubyara umwana wa mbere. Ubwo yahunze asize uwo mwana umudamu yari akiri ku kiriri
umwana yari agifite umusatsi wo mu nda. Abatari babizi bari bazi ko ari musaza wacu, ariko nari nyirasenge. Ubwo mama yamureranye natwe. Ubwo no kuvuga ngo mama we yaramwonkeje, amaze gucuka aramudusigira ajya gushaka kuko urumva yari mutoya, niwe wari imfura ye. Ubwo mama araturera, tubaho muri ubwo buzima. No kuvuga ngo nta mudendezo twigeze tugira, waratambukaga bakagukubitira ubusa, akantu karakomaga bati za nyenzi zabo zaje bakadutera. Mbese nabo babishe barabagize ibisenzegeri. Ubwo rero tubaho, ariko igihe kiragera nyine abo bana bari basigaye barashaka, barubaka, turongera turiyubaka, barabyara, tubona ko twongeye kubaho, tubona ko umuryango wongeye kubaho. Nubwo ubwo noneho 94 ibiraje. Ubwo 94 ngewe nabaga ahantu i Musanze, niho nari ntuye, niho nari narashakiye. Ariko ubwo ntarutse 93 nahungiye inaha ngaha i Kigali, mvuye i Musanze, niho nari ngiye kugwa 93. Ubwo icyo gihe inkotanyi zarwaniye mu Ruhengeri. Ubwo rero nibwo nahunze mpungiri naho i Kigali, zigasezeye ko ntazagaruka mu Ruhengeri. Ariko Imana yo mu ijuru yo ikareba ikabona ko ariho nzakirira. Ubwo ndaza mba hano i Kigali, nsanga abo basaza banjye na mukuru wanjye yarari hariya mu Cyahafi, niho yaratuye. Ubwo turabana ducuruza mu isoko. Ubwo igihe kigeze 94 nk'ejo Habyarimana azapfa, kuko twe twizera Imana, twarakijwe kandi twizera ko Imana ivuga. Ni ukuri Imana iravuga, Imana yacu iravuga. Ubwo numvise muri jye mpaswe gusubira mu Ruhengeri. Ubwo mbasezeraho, barambwira baturanyura he barakwica, ariko numva ari ngombwa. Ubwo ndagenda, nageze mu Ruhengeri mu kagoroba, nzi ko buri buke nkagaruka i Kigali. Ubwo bugiye gucya ngiye kubyuka ngo ngaruke i Kigali, numva kuri radio baravuze ngo umuntu wese aguma aho ari, ngo Habyarimana yapfuye. Ubwo umubiri wanjye wahise uhinduka malaria. Ndavuga nti burya Imana yateguye ko ngwa mu Ruhengeri. Ubwo twaramanutse tujya ku rusengero rwa DPR Muhoza. Ubwo mba ku rusengero. Ubwo ku rusengero hari inzu y'ibiro bakoreragamo, harimo imyenda myinshi bafashaga impunzi, byari bizamutse bigeze hejuru muri parafo. Ubwo ibyo byenda barabyeguye banshyiramo babindenzaho. Ariko ubwo ku rusengero hari n'abandi bana bahabaga bari baravuye mu Kinigi, bari barahungiye ku rusengero muri 90. Ubwo mba ku rusengero, ibintu birakomera, batangira kwica abantu, induru ziravuga. Ubwo bagatera ku rusengero, bakabwira pasiteri bati duhe inyenzi ziraha. Pasiteri ati rwose nta nyenzi zihari. Ubwo bakagenda, bugacya bakongera bakagaruka. Pasiteri bakabaha amafaranga, bakagenda, ejo bakagaruka. Ariko noneho barareba basanga ibintu birakomeye. Baravuga bati aba bantu byanze bikunze bazabicira ahantu. Ubwo bakoze inama, bajya inama yo kudutatanya. Ubwo bashaka abantu bakizewe, kuko icyo gihe abantu bari bahindutse ukundi. Uwo wibwiraga ngo ni umuntu yahindutse nk'inyamaswa. Ubwo rero bashaka abantu bakizeye, babona abakristo. Barabahamagara, barababwira bati rero tugiye kubaha aba bantu, mugende mu babane. Ubwo no kuvuga ngo uwemeraga kukujyana yabaga yitanze, kandi waragendaga ukinjira aho ngaho muri urwo rugo. No kuvuga ngo umwana wo muri urwo rugo ntiyamenyaga ngo
hano harimo umuntu. Badutwaraga nijoro bagashaka abantu bo kuduherekeza, ukagenda nijoro bagakingura icyumba bakakwinjizamo barangiza bagakinga. Tuba muri ubwo buzima bukomeye, umuntu akaba muri icyo cyumba wenyine, ntawe bavugana. Ubwo ku manywa ni ukuvuga ngo bene urugo bashakaga iyo bajya kugira ngo hatagira abantu baza kubasura, wenda hari igihe wakorora, hari igihe wakwitsamura, abantu bakakumva. Tuba aho ngaho muri ubwo buzima, abantu bakagenda, tukirirwa muri iyo nzu, nta muntu, nta umva. Ukibaza ese ni imperuka yageze, ni iki, ukibaza, ukumva ubuzima bwawe ntabwo uzi uko bimeze. Tuba aho ngaho ukavuga uti Imana wampa nibura nkabona n'izuba. Ubwo umuntu akuma, ntawe bavugana, no kurya ntiwabishoboraga, no kunywa amazi ntiwabishoboraga. Mbese wabagaho muri iyo nzu nta muntu muvugana, nta kazuba wota. Umva, ukibaza ibi bintu bizarangira, bizagira iherezo, ukibaza bikakurenga. Ariko Imana yo mu ijuru, nsubiye inyuma ho gato, turi aho ku rusengero, ndi muri iyo mifuka, nibwo Imana yambwiye ngo humura nzakurinda, ngo kuko uracyafite umurimo. Ngo nzakurinda uracyafite umurimo. Kandi koko njyewe abantu bemera Imana kwivuga, njyewe narinzwe n'isezerano. Njyewe nari mfite isezerano mbere ya jenoside. Iryo sezerano Imana yari impaye muri za 80, kuko twari dukijijwe mu rugo iwacu, twari dukijijwe turi abantu basenga Imana. Ubwo rero iryo sezerano nari ndifite, isezerano ry'abana nari ndifite, nkibaza aho bizaca, ariko Imana yari yararimpaye isezerano rero irandinda. Ubwo ni ukuvuga ngo abo nasize hano i Kigali bose umuriro wabatseho barashira. Njyewe Imana indindira mu Ruhengeri, ahantu wumva hadashoboka, ahantu wumva hateye ubwoba, ariko aho ngaho Imana yarahinyerekeye irahandindira. Ubwo rero ndi muri iyo mifuka, nibwo n'ubundi Imana yongeye kunsanga, irambwira ngo humura nzakurinda, ngo uracyafite imirimo. Ubwo noneho ubwo tubayaho, ukibaza iherezo ry'ibi bintu. Ubwo abana bande twari kumwe nabo barabatatanyije babajyana mu zindi ngo, kuko buri muntu bamuhaga umuntu umwe. Nuko tubaho muri ubwo buzima. Ngiye kumva numva baravuze bati, bavuze ngo abantu bose bambuke bajye muri Kongo bahungireyo. Ndavuga se Mana koko ubu ndajya muri Kongo, ubu ndacaye koko? Ariko noneho nibaza ibyambayeho 93 abandi barahunze, twebwe tunanirwa kuva mu mujyi, turava ngo nta nzira dufite, n'ubundi nitusohoka n'ubundi baratwica. Tuguma aho ngaho mu Ibereshi, niho twabaye. Ubwo noneho bukeye abasirikare baturuka urugamba baje gusahura, baraza badusanga muri urwo rugo rw'umugabo witwaga Joel, ngo nawe baramwishe n'abana be bose. Abana be bose barabishe, n'uwo mugabo n'umugore. Tumva harasigaye akana kamwe, babiciye hano i Kigali, niho twari twarahungiye. Nuko ubwo noneho ndavuga se ibintu byatubayeho icyo gihe, nibura ko nari ndi kumwe n'abandi, ubu se abantu barasohoka mu rugo rwabo bansige, ntibavuga bati koko burya ba bantu n'inkotanyi, dore basigaye mu bintu byacu, wenda bakasubira n'inyuma bakaza bakanyica. Ubwo nabwo barasohoka, ubwo nanjye ndasohoka. Nta mbaraga nari mfite, nta ntege nari mfite, nta nzira nari mfite. Byari ibintu bikomeye, byari ibintu biteye ubwoba.
ubwo abantu bavuye i Kigali nibo bageze ku rusengero barababwira ngo niba nkiri bati niba Mukasendeso akiriho niko nitwa bati mumubwire ngo iwanyu bose barashize. Basi ubwo ndaturika ndavuga Mana koko ubu ngewe nsigariye iki? Ariko ngeze aho ndavuga Mana mbabarira, nagusabye ko ndinda umuhoro urawundinda nuko. Ubwo ngubwo rero turasohoka, ubwo bampa ibintu nipfuka kugira ngo be kubona ishusho yanjye. Ubwo turagenda, nagendanye n'Imana kubera isezerano ry'Imana, kuko gupfa ko urupfu rwose nararubonye n'amaso yanjye rwanka bakabyeho, ariko kubera icy'Imana yambikiye, kubera ko Imana yabonaga ndi igikoresho cyayo, hari icy'Imana izankoresha, byatumye Imana impagararaho irandinda. Ubwo turakomeza turagenda tugera za Gisenyi, twambuka uriya mupaka wa Gisenyi, tuba tugeze i Goma ku rusengero. Ndagenda ngeze ku rusengero nahasanze marayika w'Imana, Imana yahateretse. Mpasanga abana b'i Musanze bari baraje kwiga ishuri rya Bibiliya, baraza baramfata bankuraho ku rusengero banjyana ku ishuri ryabo, bantekera ka cyayi baranyondora iminsi 2. Umunsi wa 3 barambwira bati rero ngaho fata inzira ugende usubire mu rugo. Baramperekeza bangeza ku mupaka, ndambuka ndongera ngaruka i Musanze. Aho nahaboneye Imana, kuko naho muri izo nzira bagendaga babicira mu nzira, ariko nabonye ukuboko kw'Imana gukomeye, kubera icy'Imana yari yaramvuzeho, kubera umugambi w'Imana yari yarambikiye. Imana yari ifiteho umugambi. Ngewe naravugaga se ubu intwari ziragiye, ubu koko ngewe ndasigaye ngo nzamara iki? Ndashima Imana rero, Imana yangiriye neza. Ubwo jenoside irangiye barambwira bati mama wawe ariho yararokotse, hasigaye n'akana ka musaza wawe bita Rebeka. Banyita mama Rebeka, izina banyita mama Rebeka. Ubwo naje i Kigali, ndaza ko kana ndakazana. Ubwo noneho barambwira bati hari akandi bakuye mu ntumbi bataho babiciye. Ubwo ndazerera mu bigo by'imfubyi na za Gitarama, nagiyeyo mushakisha ndamubura, ariko ubwo yarapfuye. Ubwo ndaza, ubwo hari harokotse abandi bana 2, ari se wa Dorokasi, papa wa Dorokasi na mushikiwe. Ubwo amashami mfite niho akomoka. Ndashima Imana kuko itaretse mba ngenyine. Ndashima Imana kuko isezeranya igasohoza. Imana yarakoze. Ubwo ngubwo mbonana n'uwo mwana ise wa Dorokasi, ariko we yari amaze gukura, yari umusore yacururizaga hariya mu isoko rya Nyarugenge. Ndagenda mbonana nawe na mushikiwe. Ubwo mba ndabaramuye. Mba ndabaramuye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo igiti gitemwe ngo kirongera kigashibuka. Ntabwo nari nzi ko nzongera guseka, ntabwo nari nzi ko nzongera kugira ibyishimo, ariko Imana ishimwe kuko yongeye kunsetsa, yongeye kundemera ibyishimo, yongeye kundemera umuryango. Nari nsigaye ndi igiti cy'inkokore, nibaza ubuse ibi bintu bibaho ko umuntu asigara wenyine, nta muntu n'umwe n'uyu
avuga ngo uyu ni uwanjye, ariko Imana ishimwe ako gashyitsi utwo dushyitsi yaradushigaje. Ubwo igihe kiragera abana barashaka, asigaranye na papa wa Dorukasi na mushiki we. Ako mushiki we nyuma n'ubundi nawe naje kumubura arapfa, ariko asigira abana babiri. Na papa wa Dorukasi nawe mfite abana be babiri, Dorukasi na Cyusa. Ubu ndi mama Rebeka, ndi mama Dorukasi, ndi mama Cyusa, ndi mama Mutesi, ndi mama Rine. Imana yampaye abana yarakoze, yagize neza. Numvaga ntazongera kwishima, numvaga ntazongera kunezerwa, ariko Imana yangiriye neza. Uwiteka yarakoze, Imana ishimwe. Imana ndayishimira ibyo yakoze umurimo mwiza. Ntabwo nari nzi ko Imana yankoresha ibintu bimeze gutyo. Abo bana ndabafata ndabarera ari impinja, ariko noneho ndarira ndavuga Mana, aba bana nababonye nyuma ya Jenoside, nibwo bavutse, nibwo babayeho, baza mu biganza byanjye. Ndavuga Mana, ubusaba abana bazarwara bwaki, ariko nsenga Imana irambwira ngo humura, nta biryo bizabura mu nzu yawe. Imana ingirira neza, Imana inderera abana, Imana yarakoze. Dorukasi n'umwuzukuru wanjye anyita mama, ndi mama. Naramureze ari uruhinja, naramuhetse, ninjye wamushyize mu ishuri, ndabarera. Mbona Imana irabareze, mbona Imana irabigishije. Imana yampaye abana beza, Imana yampaye abana beza, nabahaye urukundo rwanjye. Nta kintu na kimwe Imana yashyize mu biganza byanjye babuze, kereka icyo ntari mfite. Kandi Imana ishimwe, nabo Imana yabashyizemo urukundo rwo kunkunda, bambera abana beza, ntibita ku buzima turimo, ntibita ku mibereho turimo. Imana ingirira neza, Imana inkundisha abantu, abantu barankunda, bangirira neza. Itorero rirankunda, mbana naryo, rimfasha kubarera. Abana bakurira mu itorero bakunda Imana, numva ndabikunze, numva ashimye Imana. N'uwananiye si uko hari icyo yabuze, ni Satani washatse kundwanya, ariko Yesu yaratsinze. Ndashima Imana kuko Imana yampaye abana bubaha Imana, Imana yampaye abana bakunda Imana, Imana yampaye abana bankunda. Nanjye ndabakunda, nabo barankunda. Kandi ndashima Imana, yarabigishije, yabarinze kuba bambaye ibobo, barize nk'abandi bana, bariga bararangiza amashuri. Ntashoboye kubigisha, ayo bazayigisha, ariko icyo nari nshoboye gukora Imana yankoresheje, yarakinkoresheje. Imana yarakoze. Aba bana ntibishwe n'inzara, ntibarwaye bwacya, ntibambaye ubusa. Aba bana baranyumviye, narabategetse, nakoze ibintu. Ndavuga uzi kurera abana bafite ibikomere bitandukanye. Kurera abana bafite ibikomere bitandukanye ni ikintu gikomeye, ni ikintu gihambaye, kuko abana nari mfite bari bafite ibikomere bitandukanye. Bamwe babuze ababyeyi muri Jenoside, abandi bavutse nyuma ya Jenoside. Ni ukuvuga ngo bari bafite ibikomere bitandukanye. Ni ukuvuga ngo kubarera byasabaga ubwenge, uko ndi bubavugishe, uko ndi bubabwire. Nasabaga Imana ikampa uburyo ndi buganiriza umwana, niba akoze ikosa Imana ikampa ubwenge bw'ukuntu ndi buvugisha uwo mwana, kugira ngo nirinde ntamukomeretsa. Ni ukuri Imana yangiriye neza, kandi pe nagendanye nabo neza, nta kibi
bambaraho kandi nanjye nta kimwe mbabaraho. Imana yagize neza, twabonye Imana ishobora byose, twabonye Imana, nabonye Imana irera imfubyi, nabonye Imana yigisha imfubyi, nabonye Imana yambika imfubyi, nabonye Imana ikorera imfubyi ubukwe, ibakorera ubukwe. Abafite ababyeyi barananiranye, ariko Imana inkorera ubukwe, abantu bose barabibona, babona ko Imana iri kumwe natwe. Imana yarakoze, Imana yagize neza. Mw'abantu mwe mujye mwubaha Imana, mujye mukunda Imana. Nabuze umuryango ariko sigarana n'Imana, nabuze abanjye ariko nasigaranye n'Imana. Ni ukuri nagize ubuzima buteye ubwoba kandi bitewe n'ibintu byabayeho muri iki gihugu. Ni ukuri ntago nigeze nishima kubera ubuzima twabayemo, tubitewe n'ibintu byari mu gihugu n'amacakubiri. Waratambukaga umuntu akagukubitira ubusa, umuntu akakwambura ikintu cyawe akagitwara ku ngufu, ntaho uri burege, ntaho uri bugane. Ariko ndashima Yesu ko yatubereye umubyeyi, yatubereye ingabo idukingira, yarakoze. Ubu twarashibutse, twarongeye tuba umuryango, twarongeye tuba umuryango, twarongeye turiyubaka. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Abana bararuhukaga bakambaza ngo se mama, ngo twe turajya kuruhukira he? Nkabura icyo mbabwira kuko ntaho nari mfite mbohereza, ntaho nari mfite. Ariko Imana ishimwe kuko Imana imaze kuduha umuryango. Ubu Imana yaduhaye imiryango, yarakoze cyane. Ni ukuri Imana yacu ni nziza, Imana igira neza, Imana yarakoze cyane. Uwo mwisengeneza wanjye twareze nawe bamwishe 94, asize abana 4, barubatse. Ubu nabo barubatse bafite ingo. Imana ishimwe, yarakoze, yagize neza. Ni ukuri ibyacu ni birebire, imibabaro twahuye nayo ni miremire, birenze ubwenge bwacu. Ariko twabonye Imana ishobora byose, twabonye Imana ikora ibitangaza, twabonye Imana ikomeretsa kandi ikomora. Ni ukuri Imana yaradukomerekeje ariko n'ubundi iratwomora. Imana nishimwe, Imana itanga icyomoro. Ubu turaseka, ubu turishima. Imana ishimwe. Ni ukuri ndayishimye kandi ni ukuri ndahumuriza abanyabibazo. Twahuye n'ibibazo ariko ndabinginze ngo mwisunge Yesu n'umwami. Yesu ni se w'imfubyi, Yesu n'umugabo w'abapfakazi, Yesu yambika abapfakazi, Yesu agaburira imfubyi, Yesu akorera ubukwe imfubyi. Yesu yambika imfubyi, arazubakira zikubaka zikagira urugo. Ni ukuri Imana ndayibashimiye kandi ni ukuri ndabahumurije. Muhumurire muri Yesu. Yesu ni umubyeyi mwiza, atanga ihumure, atanga amahoro, yaduhaye amahoro. Ni ukuri Yesu ndamushimiye kandi ni ukuri ndashima ibyo yakoze, kuko ubundi iyo tutagira Yesu ni ukuri ubu tuba dutoragura amashashi, turi abasazi nk'abandi bose. Ariko kuko twari twaramenye Yesu yatubereye amahoro, Yesu yatubereye ibyiringiro, Yesu yatubereye inkomezi, Yesu yatubereye inkingi. Yesu umva ni umugabo, ni umwami w'abami, ni umutware w'abatware, ni inshuti nziza, ni inshuti itagiduhana. Umuntu abasha kukureka ariko Yesu ntajya atureka. Ni ukuri naramubonye, ntabwo yigeze andeka. Mana ntiyigeze andeka. Yabanye nanjye mu rugendo nagenze, yabanye nanjye n'aba bana bakiri bato. Mana nibaza uko bazabaho, nta cyerekezo mbona imbere yanjye mbona hafunze, hari inzitane. Ariko Yesu, haleluya, Yesu yabanye natwe, yarakoze, yagize neza.
yashingiriye abana yarakoze, yabahaye kubyara no guheka yarakoze, ubu yongeye kutwubaka, twabonye umuryango, ubu natwe dufite umuryango, kuko ababikoze bumvaga ko tuzimye neza tutazongera kubaho, ariko ku bwa Yesu turiho kandi twongeye kwiyubaka, twongeye kugira umuryango, ubu turasurana, dufite abana. Imana ishimwe, ndayishimiye ibyo yankoreye, ndayishimiye ko yandindiye abana, ndayishimiye ko yabubakiye, Mana ndayishimye. Ubundi bikomere byo twari dufite byo byari birenze, kuko nabo twasigaranye kubera ibintu baciyemo, ubona nabo utarakiriye Yesu, ubona nawe nta cyerekezo, kubera mu mutwe bitari bizima. Ariko twe twakiriye Yesu yaratuzuye mu mubiri no mu bugingo, Yesu yatugiriye neza. Imana ishimwe. Ubuhamya bwanjye nubwo Yesu yabanye natwe, ukuri Imana ndayishimira ibyo yakoze, nihimbazwe, yarakoze cyane. Amen. Arakoze cyane mama, kamushimire muri ayo mateka yose, n'ubwo buzima busharire yanyuzemo, yabashije kuba intwari, aba intwari yacu, aba intwari ya Yesu, aba n'intwari y'igihugu, arakirerera, aranacyubaka. Ubu ngubu tumukesha byinshi, nk'uko yabivuze, ibyo yakoze byo ntabwo akanwa kacu twebwe kajya kababasha kubivuga. Murabibona ko ari umukecuru, ariko kurera abana bangana nk'uko twanganaga iwacu, akadukuza, tukaba tungana uko tungana, hasigaye intwari. Mwita intwari, kandi koko nibyo Imana yarakoze. Mama wanjye ndagushimira cyane, ndagushimira cyane, yaba njyewe, yaba n'abavandimwe banjye, yaba n'abandi bantu bose muri rusange babashije kumva aya mateka. Turagushimiye ko wabaye intwari, ukaturera, ukadukuza, ukirengagiza ibyo bikomere byose wari ufite, ukirengagiza ko kubura umuryango ntushobora kwibagirwa abawe. Iteka ryose nyine turabibuka, natwe tutari duhari iyo twumvise ibyabaye, cyane ko natwe hari ingaruka byatugizeho nubwo tutari duhari, kuko kuvuka ugasanga udafite umuryango, udafite tante wo kwirukira, udafite iki, kandi batararwaye, barishwe, kandi baravutse kimwe n'abandi, aba ari igikomere. Ariko turashimira mama ko yaratwomoye, araturera, atwomora atari uko adukomeza, atari uko nawe afite imbaraga, ariko nk'uko yavuze Yesu nibwo buzima bwacu, nibwo buzima bwacu rwose, nta nubwo tubisabira imbabazi, niwe tubikesha byose. Uwo nguwo rero n'umunsi ku munsi niwe mbabwira, niwe wamumpaye, ambera umwami, ambera umukiza, ambera ubuzima. Nanjye niyo mpamvu niwe wibera mu buzima bwanjye, niwe wibera mu kanwa kanjye, nk'uko yamuvuze. Niwe yaduhaye, niwe watubeshejeho, niwe waturinze. Imana rero guha umugisha. Mama wanjye arakoze ku buhamya duhaye, hanyuma turakomeza abantu bose bagizweho ingaruka na jenoside. Sinarangiza ntibutse umuryango wanjye, ndibuka umuryango wanjye, ndibuka mukuru wanjye, ndibuka abasaza banjye, ndibuka bakuru banjye, ari bakuru banjye bo kwa data wacu. Umwe yaratuye hano i Kabuye, bamutwikiye mu nzu n'umugabo we n'abana. Undi yaratuye hano i Rubingo, nawe baramwishe n'umugabo we. Abo bose yari imiryango yacu,
ndibuka amasenge baramwishe n'umugabo we n'abana be bose, ndibuka abisengeneza banjye abo bose barabishe, abo bose ndabibutse. nitutagwa isari tuzabasanga mu ijuru, kuko cyane bamwe bari bakijijwe, bari baramenye Imana, bubahaga Imana. nitutagwa isari tuzabasanga mu ijuru. kandi ndahumuriza abana nasigaranye nabo, ndabahumurije cyane, bisunge Yesu uko yababereye umubyeyi, bazamwubahe mu buzima bwabo, kuko nabo nibwo bazagira amahoro. murakoze. yego, turabashimiye cyane rero, kandi nanone ntabwo twasoza tudashimiye inkotanyi zahagaritse jenoside. yego rwose. Imana yabakoresheje mu guhagarika jenoside. Imana ibaha umugisha. Nta kindi kintu dufite dushobora kubabwira, nta n'icyo dushobora kubaha, ariko bituba ku mutima, turabizirikana. Imana ibaha umugisha, kandi ibyo twabigiyeho, kugira urukundo no gutoza ubumwe abanyarwanda, tuzabikurikiza. hanyuma rero dusoreje hano ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. mama wanjye ni mama wanjye, azagaruka afite byinshi byo kutubwira, afite Yesu agomba kutubwira, sibyo mama? mama wanjye rero azagaruka atubwire n'ibindi byinshi, anatunyuriremo muri rusange, ni gute ubundi yabishoboye ate, ni gute Imana yabimushoboje kugira ngo abone imbaraga zo kurera abana bangana gutyo, akabakuza tukaba tora ababyeyi natwe dufite abana. azatubwira byinshi, azatuganiriza byinshi. ni mama wanjye, ubwo bivuze ngo nawe hano ni kuri iyi YouTube channel, nawe ari mu rugo, sibyo mama? Imana rero iguha umugisha cyane cyane cyane. turabashimiye abadukurikiye mwese aho muri hatandukanye mu mpande zose z'isi, mwakoze cyane kubana natwe, kandi turacyavuga ngo mukomere mukomere mukomere, Yesu ni byose, mumugumbatire azabagirira neza. murakoze rero, Imana ibahe umugisha, naho ubutaha. Bye.